bose ndi mugufi nk'igikuri ariko ndi mugufi no numvaga na icyamera nabwirwa Imana Imana sinshaka umugore mugufi nkanje nibura uza nk'umugore muremure ikindi nk'umugore w'inzobe icya gatatu nibura nk'umugore wize sinaba ntarize ngo nshaka umugore utarize sinaba ndi mugufi ngo nshaka umugore mugufi sinaba ndi igikara ngo nshaka umugore w'igikara ngiye naragiye njyayo umwuka w'ibishyimbo n'imyumbati onkubise ngeze ku irembo ryiwe ndavuga n'ahantu ndaharonkera buriya abantu batazabona barya ibiryo bakabimena haryoha inzara inzara n'iryoha haryoha inzara umwuka ngiye w'ibishyimbo n'imyumbati onkubise ngeze ku irembo rye ndavuga ni ahantu ndaharonkera pe arambwira ati kindi ati niba nta n'inzu ugera mu mujyi wa Kigali ati ngenzi inzu nazifite uzafata inzu ushaka ati kindi ati haguruka gatunda haguruka ati rewe hari mu kibuga ndareba arambwa ati zira zose n'imodoka ati uzafate imodoka ushaka wa mugabo we reka twongere tubahe ikaze abakunzi b'ibiganiro byacu ku Ntera TV twagarutse mu kiganiro n'umukozi w'Imana ariko turagusaba utarakura subscribe gukora subscribe kuri channel yacu kandi nimba warakoze subscribe turagushimira tugusaba gukora share hanyuma unatange comment ku biganiro byacu kuri microphone ndi Fred nkuko bisanzwe kuri kamera turi kumwe na Tindi hanyuma turi kumwe n'umukozi w'Imana umutumirwa turi kumwe uyu munsi reka musaba banza twibwire hanyuma dukomeze ikiganiro murakoze cyane nitwa twagireze Jean-Pierre mbarizwa mu itorero rya DPR mu mudugudu wa Kagarama paruwasi ya Kicukiro Sheri no nkorera imirimo y'Imana mu murimo w'ubudiyakoni ndi umuyobozi w'amasengesho kuri umudugudu ndi umufakene ndumuvuga butumwa bwiza ndumva ari ibyo urakoze cyane Jean-Pierre ugerageze kuzamura amijwi mo gatoya Jean-Pierre wenda watubwira urubatse ufite aba umuryango ufite abana bangahe dukomeza ikiganiro yego ndubatse ndi umugabo mfite umudamu n'abana babiri urakoze Jean-Pierre ni umutumirwa wacu uyu munsi ni umukozi w'Imana nk'uko abivuze araza kudusangiza byinshi ku buzima bwiwe ari naho duhera Jean-Pierre watubwira wenda background ya Jean-Pierre ni iyihe wavukiye umuryango umeze gute wakijijwe ryari hanyuma udusangize kuri ubwo buzima tuze gukomeza ikiganiro murakoze navukiye mu muryango ukennye buriya nta muntu wirata iyo ugiye kwirata mbere yuko urata aho Imana ikugejeje uzabonza urata aho yagukuye navukiye mu muryango ukennye umwe wo hasi hari byiciro njye numva bashyira mu bukene ariko wari umuryango umwe wo hasi ku buryo njyewe navutse tuba muri zanzwa umukuru w'igihugu yaciye zitwa nyakatsi niho nayisanze niho bwo buzima nisanzemo bo mvukira mu muryango w'umupapa n'umumama birumvikana n'abana umunani njyewe ndi umwana wa kabiri ariko muri abo bana umunani njyewe mvuka namenye ubwenge numva na banteragirana ko ntari uwo muryango ubwo rero biba ngombwa ko nabonaga mama buri munsi akubitwa anzira biba ngombwa ko ancumbikisha hirya no hino njye narezwe n'ababyeyi batandukanye benshi nanjye ntazi umubare ko rimwe yamfashe anjyana muri bene wabo havuka nabwo ngira y'ubuzima bubi ntangira batangiye kundagiza inka ndi umwana muto cyane inka zikajya yari nk'imwe ikajya ubona kubera ko ndi n'umwana nagera mu ishyamba nkahita nsinzira nasinzira nk'ikona yamara kona imaze guhaga ikitahira njyewe ndyamye mu ishyamba aho nzicurira nkahiga inka nkayibura nkataha natanga asanga yageze mu rugo bagakubita ubwo buzima mukuriramo ndinda nsa naho menye ubwenge mbona tukiri mu muryango hasi cyane ku buryo urumva uyu muryango ntabwo uyu mubyeyi ababyeyi ntabwo bari kubona ubushobozi bwo kurihira abana amashuri iwacu nta mwana n'umwe wigeze ajya mu ishuri ngo yige mu bana nasanze bo nubwo njye batanyemeraga nk'umwana wabo mu bapapa ntiyanyemeraga nk'umwana we yavuga ko mama yankuye ahandi ariko nta mwana n'umwe wigeze wiga muri uwo muryango ariko ndashimira Imana ko Imana igenda ikora imirimo n'ibitangaza
yebo mfite nzi gusoma nzi kwandika ndasoma kujya ngo muri sansi yego kubera Yesu kubera Imana rero ubuzima mbukuriramo gutyo ndinda mbu musore ndazamuka ndererwa mu ahantu bakijijwe niho nakirira gakiza mu ahantu bakijijwe na hari hari abantu b'abasore bahabaga ndagenda njye kubana nabo noneho nange ndakizwa nakijijwe 99 bishyira muri 2 nibwo natangiye agakiza ntangira urugendo ariko narababaye ndi umuntu waranzwe n'imibabaro myinshi ntajya nseka ku buryo nigeze no kuva muri ibyo bintu byose njya kuba mayibo ndavuga nti nta bundi buzima mbona reka negire mu ishyamba negira kuba mayibo mu ishyamba ariko nanone nabona ukuntu mayibo zibayeho ndagaruka nibwo nahise abo bahungu bamfashe baramfata banjyana iwabo ubwo rero ndererwa muri urwo rugo ndererwa aho ngaho nakira agakiza nero mu kwakira agakiza kwanjye nahise nkubitana n'umuhamagaro w'Imana kumbi nashimiye Imana ko wari umuhamagaro wayo nkubitana n'umuhamagaro w'Imana ninjira muri groupe y'abanyamasengesho nkiri ndumva nari akantu kagasore ukuntu nkiri umwana mutoya ninjira muri groupe y'abanyamasengesho aho ngaho tukajya dusenga tugasenga banyigisha gusenga Imana itangira imvuga ha ibintu byinshi kanyivuga ibintu byinshi nzagukoresha iby'ubutwari ngo nzagucura inkamba zikuvemo ariko irancura maze gukizwa maze kunumva neza bimaze kuzamo n'impano zitangiye gufunguka ndibuka ijwi rya mbere numvishe ry'Imana nari ndyamye tutaragira wenda kukumva ijwi ry'Imana muri ibyo bihe wenda byo gucurwa Imana iguha amasezerano akomeye nzagukoresha amahanga ahantu hatandukanye hari aho watubwiye kutigeza ujya mu ishuri ariko tubwira ko uzi gusoma umuntu yagira ngo uri muri sansi tubwire urwo rugendo kugira ngo umenye gusoma byagenze gute waje kwiga ukuza byagenze gute urakoze cyane na niba ari ikintu cyambabaje kikanantera n'agahinda nuko ntari nzi gusoma no kwandika najyaga ndeba bibiliya mbese nkamera nk'ihene ireba televiziyo uko ntibizi ibyari byo uko nabonaga ari ibintu ntazi ariko nkagira agahinda nkabona abandi basoma bibiliya nkibaza kukoma ibi nkarira amarira menshi rimwe negera umubyeyi nabonaga ari umubyeyi wiyubashye kandi n'ubu ndamukunda ni mwarimu w'itorero ariko icyo gihe yari umudiyakoni ndavuga nti wambabariye ukansengera Imana ikanyisha gusoma no kwandika yaramfashe arandandata anjyana ahantu mu rusengero ngo ni rusengero aramwe ngo pfukama hano ndapfukama yarize amarira andiriraho amarira ngo mana uyu mwana aragukeneye kandi arashaka kukumenya azakumenya gute atazi ijambo ryawe atazi gusoma ijambo ryawe akajya arira amarira akajya atonyangira mu mutwe wanjye numva amarira atonyanga ndataha ntashye bigeze ninjoro ndaryama niryamye ntangira kurota iyerekwa riraza nkajya mbona nandika igitabo uko nandika igitabo nkagishyira ku ruhande nkafata ikindi nkagisoma nkandika igitabo nkagishyira ku ruhande nkafata ikindi nkagisoma ryaherekwa rirazamuka ryatangiye saa 4 n'iminota rirazamuka rigera saa 9 za mu gitondo na 4:45 za mu gitondo njyewe Jean Pierre mbyuka nzi gusoma no kwandika ntabwo nzi kuvuga ngo mwarimu ari hariya ashyize aranditse ku kibaho ndashubije ngo mpere kuri a i o ntabyo nzi ariko nzi gusoma nzi kwandika no kubera kugenda cyane rero ndibuka rimwe naho nahereye menye gusoma no kwandika none hagenda hazamo n'utuntu tw'indimi nubwo ntaze neza ariko natuvuga natwongera ntuvuga kubera ngo nibuka rimwe ninjira mu gihugu cya Congo navuze igiswahili ntakizi none mvuge ndiyo mbwiriza mu giswahili ariko ngeze maze kwambuka ndenze umupaka ngeze mu Rwanda cyisubirirayo cyisubirayo sinakimenya ahubwo nsubiye bwa kabiri nibwo cyahise kiza ari ubu navugaho gake gutyo n'icyongereza yahaza gake ubu wenda nubwo ntakizi neza ariko ntabwo nko mu magambo nka wenda nka 40 ingahe sinabura 10 nkuramo nuko byaje
ya birumvikana mu byukuri ni ibintu bitangaje hanyuma haraho bavuze ko Imana yagiye gucura mu buryo butandukanye tubwire mu byo Imana yagucura yakoresheje wenda hari yo nzara hari n'ibindi bitandukanye tubwire mu nk'ibintu wibuka Imana yagiye gukoresha kugira ngo igucure kugira umukozi w'Imana ushitse ndeboka bwa mbere njya kumva ijwi ry'Imana nari ndyamye ijwi riramwe ngo mwana w'umuntu haguruka ugende kuko ngiye kugutuma nano ndabyuka ndambara fata bibira nyishyira mu kwahanicara nifate kote ndicara nicara gutya mu kuburiri yajwi rirambira ngo haguruka kuri ubwo burugende kuko ngiye kugutuma ndahaguruka nicara ku muryango ngo hari mu masaa sita z'ijoro nicara ku muryango ndanyije ramwe ngo haguruka kuri umuryango ugende iramwe ngo urajya mu busanza bwa Kanombe kuko ngiye gakondo yange ni na Kigali ariko nta gakondo magira nta gakondo magira gusa mvuka muri Kigali noneho irango urajye mu busanza bwa Kanombe urasanga group iri gusenga usengane nayo urumva aho nagendaga numva ijwi rimwe ngo kati bumoso kati buryo mpingukira mu ishyamba iryo shyamba ntingukiyemo nasanzemo group iri gusenga koko ariko akaba ahantu mu gihuru bakoze bakora nk'inzu barimo barasenga babona ndinjiye babasa nabikangara bavuga ni mumune nanjye gusenga ndowanyu ndinjira ndicara umuhanuzi ahita hanura ako kanya naba ngo yewe muntu uje none ahangaha genda gucere kuri kiriya giti umuntu ukicayeho akiveho ni ku Imana ivuze uwahari ukicayeho umusore arava ndagira ndahicara undi muhanuzi barahanuye ariko ati nimwumve ko Uwiteka avuze arabaza ngo mwese nihagire uhumiriza mwese mukanura amaso turakanura twagiye kubona tubona umucyo urarashe umucyo ku buryo watoragwa n'ushishe wa mucyo ukurikirwa n'umukororombya ukororombya uratugota impande zose Imana iratubwira ngo iyi ni indahiro yanjye sinzabasiga sinzabatererana ariko nje kubagerageza wa mucyo witugenda no turicara mukandi kanya undi muhanuzi ahita araba ngo mwese mwicare ikiziga ni ku Imana ivuze ubyigundi Imana iramutsinda muri rishyamba uhaguruka hware Imana iramutsinda muri rishyamba musenge mwirukana satani dutangiye gusenga twirukana satani no urumva izo kondisiyo duhawe zirakomeye tutangiye gusenga twirukana satani ariko uko dusenga urumva njye abantu baraho simbazi nta numwe nzi nabo ntibanzi gusa bamfashe nk'umukirisitu nk'umuntu w'Imana nabuje gusenga muri bo uko dusenga nkumva ikintu kiri gukururuka inyuma yanjye nkumva kiraza kinsatira afite iki kintu ko numva arinjye kibanjirijeho ariko nkibuka kondisiyo zahavuzwe ndabone aho kugira ngo nicwe n'Imana reka nicwe n'iki kintu birangire nzi ukuntu narebye inyuma numva cyasantiriye ndebye nsanga ni inzoka imwe igira ukuntu inzoka ikura ikazana ibintu umwe nahangaha nsanga ni inzoka imwe iteye ubwoba nshuti y'Imana inzoka yancagaguriye ikoti naye nambaye ikagifata ikote gutya igafata igapfura igapfuna incagagura ikote mu mugongo ikarifata ikaritamira igakurura igapfuna uzi gupfuta arapfa njyewe napfuye ntarapfa ku buryo wari kuza nabaye paralize umubiri wose buryo wari kuza ugakata akaguru ukagatwara simenye ko wagatwaye inzoka izamuka muri uyu musayo irazamuka gutya ijya mu giti hejuru igeze mu giti hejuru iravugiriza umuhanuzi arahanura araba ngo mwese mucurika imitwe ko satani agambere kubahumanya abacurika imitwe baracurika njyewe nari meze nk'umurambo ntabwo nari kubishobora baracurika baraze ariko abantu bari baraho ngaho hafi babonye ikintu kinyuri ngo mana gutabara umuntu wawe gutabara umuntu wawe mana bagasenga bagati mana tabara umuntu wawe uko njye bane nabaye paralize byarangiye yanze kwirongera agaruka ica muri wa musayo isubira mu nzira yaciyemo iragenda umuhanuzi wa nkuru yakanjugunya hagati muri bo kumva twa twicaye ikiziga nandi mu munsi simuzi nashidutse Imana iri kumbwira ngo uko wihangana inzoka nguteje ariko uzihanganira ibizakubaho intambara uzarwana ibyo uzahura nabyo mu murimo wanjye inzara uzahura nayo amakuba uzahura nayo iraba ngo ariko njyewe Uwiteka muri byose nzaba ndi kumwe nawe iryo ryonyine gusa ryandemye umutima mpita nibagirwa ibintu byose nararize nenda gupfa
ndangije irambwa ngo hitu haguruka muri aba bantu n'icyo nari nkuzaniye utahe ndavuga ntuwite ntibajya ngo ndakane wabateje ibyago irango sinshaka ko bakumenya haguruka uhita utaha n'amasura nafashe mu maso yanjye yahise yakoropa mu maso yakuramo na n'uyu munsi hashize imyaka myinshi nabuze n'uwabivuga ati wenda no mu mavuga butumwa nakoze wenda turi muri guma mu rugo ntavuga butumwa turi gukora ariko no mu mavuga butumwa nagiye nkora nabuze n'uwavuga ati nigeze nsengera ahantu mpura n'umuntu imana imuteza inzoka kubwo umugambi wayo wenda ngo mpite mpubuka mvuge nti buryo ari njye mpite mpemugwa mu nda muhobe naramubuze na n'uyu munsi naramubuze urugendo rwanjye rukomeza gutyo rurakomeza gutyo Imana iranshura rimwe nsenga amasengesho nabaga narangije mva aho ngaho muri urwo rugo njya gukodesha akantu k'akazu nagakodeshaga ibihumbi bibiri by'amanyarwanda umva ni muri bibiri na rimwe bibiri na rimwe nagakodeshaga bibiri magana atanu y'amanyarwanda njya gusenga nsiga nkinze ndavuga nteka ngiye gusenga Imana ndagenda njya mu musozi maramo gatatu mu musozi ku munsi wa gatatu urumva inzara n'iki n'umunaniro kwirwa ku gasozi ukarara ku gasozi nka saa ku munsi wa gatatu nka saa cyenda nka saa cyenda z'ijoro Imana inteza ingwe ingwe iraza impagarara imbere irampunahuna ngiye ubwo bitotsi byantwaye nasinziriye mu ishyamba irampunahuna irandi gateranyije yicara nka hariyo irangije iranyitegereza ngiye mba ndakangutse bankubitanye n'ama hari ukuntu buri ingwe garagura ijisho gutyo ugahita wikubita hasi ibigaraguye amaso yayo ahita nzibiranya ni yarabo ni harimi ni mana we ni ngwe ni ngwe ni kiranyishe ni kiranyishe yango kugira ngo inyice ihita yigendera ijwi rirambwira ngo mwana w'umuntu igihe yazika kuri gati kagonaona wabyumvise niba yakuriye atura ubwoba bwawe ni mana mbabarira ubwoba ndi njyenyine mu ishyamba iti mwa ngaho taha ibyo wasengeraga nabizanye buriya hari ukuntu abantu bagushwa n'imvugo y'Imana imvugo y'Imana iteye ukwayo Imana ntabwo ivuga nk'abantu urumva iramwe ngo taha ibyo wasengeraga nabizanye ni kwimbwiye njyewe nahise mvuga nturakoze mpita mpaguruka ndataha nsanga ka kazu nabagamo abajura baje bakuraho urugi nimbwiye ko yabizanye abajura bakuraho urugi babishyira ku ruhande barazinga kamatera nabagabo barazinga agatanda barazinga utuntu twose imyenda ku inkweto byose barazinga kugeza kuri arubumu nari mfite byose baratwara mpita mpagarara mu nzu ni mana we nibi nibyo bihembo byawe ijwi rirambwira ngo ni njye uwiteka uvuganye nawe nkuru ko ashaka ntago ndi umuntu nkawe nturakoze ntangira ivuga butumwa nambaye igitiriningi nari najyanye mu butayu n'igishati cy'ibiboko bigera nka hariya n'inkweto zaciye zicika munsi umva ubwo abandi bambara inkweto ebyiri ngene nambaye nke ko zazigiye zibanduka zishwanyagurika ntangira ivuga butumwa ndibuka ahantu hamwe nahagaze uwo munsi umuhamagaro kwanyotsa jya mwivuga butumwa ahantu hamwe nahagaze nambaye ibyo bintu ni mu bibare muri paruwasi ya bibare i Remera ndagenda habaga ububyutse bukomeye ndagenda njyayo ariko nari mfite igiceri cy'ijana mu mufuka ngeze i Remera ngo rudusogisi kuko urumva iyo nagendaga hajyagamo ivumbi hakajyamo ibyondo ngo rudusogisi n'abantu nsanga bicara ku birago njya kugerayo ndakuramo bya bisogisi byanduye nambare twatundi nsanga bicara ku ntebe n'izo mana ndagenda njyayo nyine ndicara numva umuhamagaro uranyotsa nandika agapapuro nareka papuro mpereza umuntu ndavuga nitwa Twagirezo Jean Pierre ni ndifuza gushima Imana reka nifite n'ijambo ry'iminota bora nk'icumi igihe cyo gushima nyine bampa gushima ndagenda ndahagarara noneho mpagurutse njya kuri stage numva abantu bose bakubitiye rimwe igitwenge baraseka nibaza icyo basetse ariko nyine bari basetse imyambarire yanjye ndahagarara ni haleluya ngwame n'ijambo ry'Imana rivuga gutya noneho uko nkora geste ndacyagite n'igikora geste kikarya umuziki nkagira ngo abantu bari gufashwa n'ijambo ndikwigisha iminota irangiye njya kwicara ngeze mu rugo ndagushimiye umwami Yesu ko wabamfashije mu ivuga butumwa ijwi rirambwira ngo erega ngo ntabwo bafashijwe n'ijambo wigishije ahubwo bafashijwe n'umuziki utiriningi yawe
akahinda kakanyica ubwo buzima muzamukiramo nkumvuga nkorera imana ivuga butumwa ndarikora ndi mu bukene nkubwo ngubwo birazamuka ndagumya ahanga ku mudugudu urumva nari umukene mubi umwe mubi uhasi uzwi ko ari nge mukene ubaho Jean-Pierre birumvikana mu cyukuri kuba umuntu anyura muri ubwo buzima ariko imana ikuvugisha umunsi ku munsi wajya gukora ikintu runaka yahubwiye atoya bimeze gutya watanye inzira komeza muri inzira mu byukuri aba umuntu yabyibazaho ariko nanone ngira ngo dusimbuke mu gatoya tugere ugize igihe utangiye kuba umusore ntekereza ko masengesho asengaga watangiye no gusengera urugo hagati imana uzanyubakire ngira ngo twize mu rugendo rwa rwo gushaka byagenze gute umuntu wese iyo ukishije uri umusore ubwire imana tubeka uwiteka uzampura urugo rwiza kugira ngo ntazakoze isoni izina ryawe ngewe ndanifite kondisiyo zigera muri eshatu nagiraga mu mutima icya mbere nubwo nicaye gutya abantu bandeba ariko ndi mugufi bose ndi mugufi nk'igikuri ariko ndi mugufi no numvaga na icya mbere nabwirwa imana sinshaka umugore mugufi nkanjye nibura uza nk'umugore muremure ikindi nk'umugore w'inzobe icya gatatu nibura nk'umugore wize sinaba ntarize ngo nshaka umugore utarize sinaba ndi mugufi ngo nshaka umugore mugufi sinaba ndi igikara ngo nshaka umugore w'igikara izo kondisiyo nkajya nzisengera buri gihe nzisengera ariko rimwe nza guhura n'ubuzima urumva nyine nari mburimo buri hari ukuntu usenga ugasenga amasengesho wapanze kwati ikigenza asenga amasengesho y'iminsi itatu cyangwa ine ariko ari nubwo usenga ugasengeshwa n'iminsi ari igihe kigusengesheje atari uko wapanze ya masengesho ahubwo wasengeshejwe n'iminsi urimo uri iminsi iragusengesha ikakwereka ko ari iminsi mara umunsi umwe iminsi ibiri iminsi itatu iminsi ine icyo gihe nari maze namaze iminsi umunani ntarya nta n'amazi kandi ndona mfite amaguru n'amaboko ku munsi wa karindwi haza iyerekwa ryaje saa yine ryaje mu masaa yine gutyo z'ijoro hari muri 2023 nibwo ryayashe ijwi haziyerekwa mbona umukobwa ampagaze imbere ijwi riramwa ngo sinshaka ko nkorera umusore ngo uwo umugore wawe mbaza imana ndavuga ni none se uyu mugore umpaye yarize irambaza ngo we wiza ngahe nta na rimwe ryajwi mba ndaribuze umukobwa yashosho irigendera ariko iragenda ibakashe mu mutwe wanjye iba nkakashe urumva muri aya masengesho y'agahato aya masengesho nyarangije ku munsi w'umunani numvise ngiye gupfa numva mwokura heze numva mbuze icyo nkora numva ngiye gupfa nigira inama kujya gusura umuntu w'umuvuga butumwa yari inshuti yanjye buri imana yafunze imana igafunga nta muntu n'umwe wafungura naho yaba ari umuryango naho yaba ameze gute uziranye n'abantu imana yafunze nta wafungura ngiye naragiye njyayo umwuka w'ibishyimbo n'imyumbati wankubise ngeze ku irembo ryiwe ndavuga na hantu ndaharonkera buriya abantu batazabona barya ibiryo bakabimena haryoha inzara inzara niryoha haryoha inzara umwuka ngiye w'ibishyimbo n'imyumbati wankubise ngeze ku irembo rye ndavuga ni ahantu ndaharonkera pe abarakoreye tugenzwa no gusenga naragiye bibiliya nayihereye mu itangiriro ngera mu byahishuwe nyisomo nkajya avuga ntirega ntindatashye ariko kwa kugira ngo nitinze ndebe ko bari bo bihishe dusangire bategure dusangire barabihisha bashyira hariya ku ruhande bansanga muri sala turasenga nkajya avuga ntirega ntindatashye bati mukoze imana iguhe umugisha ariko nkongera nkatangira ubushyashya ariko bireba rivuga gutyo ntijambo ry'imana rivuga nkongera nkavuga nkumva nkukura heze ntirega ntindatashye uwo munsi nasezeye inshuro zigera nko muri 20 ariko bifata iby'ubusa kuko imana yari yafunze baramerekeza bamugeza nk'uwo wagateye ibuye basubirayo bamaze kugenda ndahagarara nabone ko nugatsindwa inzara ndayigeza hehe ntiwasubirayo ariko ndagenda njye mbabwira ko ngarutse gukora iki koko buriya abarakora ukuntu twihagararaho iyo nza kuvuga ni rwose pe ndashonje meze nabi ariko dupfirifiyeri abarakore dupfirifiyeri kwa ati turabarakore twe kwitesha agaciro turabarakore ngo twiteze abantu ariko biranga subirayo none mpimba imitwe ndavuga ni reka ngene mutirikote mubwire ko mfite ivuga butumwa subira niyewe nerega ntindagarutse bati nibagiye ko mfite ivuga butumwa
nenje kugutera rya kote ryawe asohoka afite ingere y'umwumbati mu ntoki habe no kukima ngo ngere nkitwaje nange mvuko yisagira neza icyo nashaka ntago cyari kote iyaza kuvuga ati itwaze iki ngiki ikote narateje ndijya gukwira ariko yamakane yambwira ati wihangane ikote nararitije kandi amusenere nanari gutije rya kubahikanzo ntirya gukwira cyakora cyo yaransumbaga naye kurya mbareka bikanzu koko nsubira inyuma ndagenda nsubira inyuma nibaza ahantu ukundi bugenze kuntu ngiye gupfanishwe n'inzara ndimo ndagenda mura numbye wa refuti yange arambira anyitegeje arimo ngo niko champion karame kugenda udandabira na usigaye nk'inzoga ndavuga ni arimo ngo cyangwa se warwaye ryaye numva marira isa ntangahase ndavuga ni mubyeyi kuva nareka inzoga se nazisubiyeho ikindi sindwaye ngwaye inzara wene se mubwiza kuri ndwaye inzara maze iminsi umunani ntarya yahise amanura marira ararira aramfata akaboko arandandata antwara ahantu muri alimentation angura utuntu ndavuga ntungura ibintu bikomeye kifuja kitashwa nyuko maze iminsi umunani ntarya amaze kurya ahita mpa nibumbi 30 aramwe wa mwana wa mungu mugi imana tarako gitangaza uzaberwanisha hutu ngutu ubwo urugendo nyine rukomeza gutyo ndakomeza urugendo rwonye numva se nubwo nasonzotse muri cyo gihe ariko ntabwo byahise birekeraho ngaho mbaho ngaho ariko mu gihe gitoya nza guhura n'umuntu w'inshuti yanjye umubyeyi atuye mu mujyi wa Kigali muri Kakiro mu karere ka Gasabo aranyije arambwa ati uri inshuti yanjye urabizi kandi impano ze kurimo ndazemera nemera Imana ikubamo arambwa ati none mbaro uzaze kuyobora icyumba kibihwanje ati tugira icyumba cy'amasengesho turasenga ndavuga nzaza nkiyobore rwose ndagenda njya yurumva ni mu bakire niho nasonzokeye numva kabiri kongiye kugaruka ndabyibuha ndacya mu maso niyo nabwa bugufi bwanjye rero ndagenda tuguturaza ndabyibuha no nakwambara nkaberwa abantu bagati se ati noneho wabaye igikuri kubera kubyibuha nabwo bibaho ngaho turasenga ariko nitegereza amabakobwa bi urumva wa wundi imana yambwiye nubwo isura ikindi mu mutwe ariko naramubuze urumva 2023 nibwo namubonye 2024 yikubitamo 2025 yikubitamo 2026 yikubitamo 2027 yikubitamo sindamubona n'amaso ni mwiyerekwa gusa mpemoheruka 2008 yikubitamo rero ndavuga nti ibintu by'imana yambwiye narabibuze nta muntu watagira inshuti reka nishakire indi inshuti nitegereza muri babakobwa rero bo mubyeyi aho ngaho nyobora icyumba umwe ndamuganiza uko usuko nkunda sha ko nabonaga yujuje ibyirari ryanjye by'umubiri rishaka ni muremure yarize afite amafaranga afite amashuri n'inzobe nkumva yujuje ibyo nshaka ntabwo nepone ngiye kurambagiza mu izina rya Yesu usuko nkunda sha agira ngo ni imikino ndi kandi ntuka kuko z'Imana tuvuga ndagukunda byenye ntuko tuvuga agira ngo ni imikino ugeze mu rugo urumva ahise bangurira na gatelefoni mukurikiza telefoni ni nyane n'amara nti buriya ndagukunda ni nuko wakoze Imana turambagiza ntago sinzajya kukwicaza mu kabari sinwe inzoga sinzajya kukwicaza muri hoteli twebwe turambagiza gutyo n'ibindi tukabijyana kwa pasiteri ni ndagukunda nta bindi erega nawe Imana imutera mu rukundo ntiyita ukondi ntiyita ko mvuka mu muryango hasi Imana imutera mu rukundo turakundanye rukundo turakorora akajya mbwata ariko shane atakati stage ati sheri atuza ati none uzajya he muri iki cyumwe tuzafite ivuga butumwa hehe ntinzagira runaka agahita anyoreza nk'ibihumbi 50 buri ivuga butumwa ryo ku mutima n'iryo ku mubiri nta muntu wagusuzugura itambuka neza urumva ubuzima burakomeza ariko aza kubibwira nyina aragenda abiganiza nyina Teresa ati mfite sheri atuhe ati umuyobozi w'amasengesho nyina ati yababa Yesu we nta kindi yamushubije wese yirukanya kuri telefoni arampamagara arambwa yambwiye ibintu bitatu aramwa ngo aho uri hose sinshizwe kuhamenya ariko watega imodoka watega moto watega indege usange kuri portail icyo utega cyose ndakishyura ngiye nagize ngo numufashwe n'abadayimoni ngiye kwirukanamo abadayimoni ndagenda njyayo nsanga ahagaze kuri portail nako nsanga amazi si yayandi nishyura moto turagenda tujya mu nzu njyana muri salo arambwa ati ngiye kubaza ibibazo bibiri ni arambwa ati icya mbere umukobwa wanjye uramukunda icya kabiri ese waragukunda ndavuga ni njyewe rero ndamukunda
ariko we niba nkunda simbiza ataba ngo Yesu wabambwe ku musaraba bigorogota we ari ngo Jean Pierre Karame ngiye w'umukobwa wanjye namuguha pe kuko Imana ikurimo ndayubaha ijana ku ijana ariko ise namenya kumukundira umukobwa azakwica nigufwa ryawe ntirizagaragara ahita mbika mu bwoba nkabugendana iminsi yose nkumva nasubira inyuma ari ku rukundo rukanga urumva ntanjye kugenda ngabanya gake ise aza kuza adusanga muri cafe turi gusenga musengesho iminsi itatu kuwe ntiyarakijwe mu frisi buraho ngaho uko yabaga kenshi ibereye mu mahanga adusanga muri cafe aduhagarara hejuru turi gusenga aratwitegereza nanjye ariko bitaragenda nabone muzeni baretse kugenda ngiye w'Imana imbwiye ko rwaye kibyimba kwita ko wananiye kwicara ku ntebe y'imodoka none pfukama ngusengere ni ku Imana imbwiye andeba mu maso arapfukama ndamusengera arangije arigendera ya nkuriza kuze kuzurungutana barabimukoza nkunda n'umukobwa ari mugeraho arababaza ati ni wa wundi urebeye kibyimba musi ipantaro bati aravuga ati nimumpamagara azahanga ndahewe banyuriza n'imodoka intwara ndagenda njyayo anjyana muri saro yiwe hejuru arambwa ati burya ati warankanze nti ati umuntu ureke ibyimba musi ipantaro njyewe ntigeze nambara ubusa uri dayimoni ugikuzimu uri iki mu bintu ndavuga ni muzeni nge ntabwo ndi dayimoni ndi umukozi w'Imana arambwa ati rero ati hari inkuru yangeze ko nkundira umukobwa abati nushaka kuvuka mu batwa nushaka kuvuka hehe njyewe umukobwa wanjye ndamuguhaye nahise numva utuntu tunyirukanze numva nabugane yahise ambwira arambwira ati kindi ati niba nta n'inzu ugera mu mujyi wa Kigali ati ngenzi inzu nazifite uzafata inzu ushaka ati kindi ati haguruka gato ndahaguruka ati rewe hari mu kibuga ndareba arambwira ati zirazuse n'imodoka ati uzafate imodoka ushaka wa mugabo we ko turi mu isi ijuru buriya turyere kwa hagace tukaribwiriza abantu tutarizi usibye kuri babwiriza muri mwiyerekwa wenda abagezwe amahirwe yo kuribwiriza yo kurigira mwiyerekwa cyangwa se tukaribwiriza muri bibiliya tukaririmba ijuru muri bibiliya tukariteramo abantu bakizera ijuru ariko ijuru ntiturarigeramo ariko turi mwisi ukurikije gakondo umuntu atuvukamo hari ijuru rirenze ryo turi mwisi koko nese numva naravugana ni mbabarira mbanze njye gushimira Imana imvanye mu muryango utarigeze utunga n'igicuguti ngo utunge n'igare ukaba umwinduye ikaba impinduye umuntu w'umukire nkatunga imodoka mu gihe wa Kigali ikaba n'inzu mu gihe wa Kigali numva nayo imubwira ariko ndaceceka singe narose asezerera arambwa ati rero ati mfite inama n'abashoramari ati akora mu mufuka arambwa ati akiri 50,000 utege moto utahe kuva Kacyiru ugera Sonatibaho nabaga niburiye baguhenze baguca 1,000 kuri moto nturakoze ndamara kongeze kuri escalier arambwa ati hagarara akoramo karine de sheke arambwa ati ansigira sheke 200,000 arambwa ati maze tudufaranga tube tugufasha mu gukora Imana yawe nturakoze Yesu agumugisha ndamanuka ngeze kuri porota ati hagarara abwira umushoferi amuhamagara mu izina arambwa ati uyu muntu nabajya nikuzima umugezeyo ariko ugaruke hano muri iki gipango umugeze aho ataha kandi yampaye amafaranga gutega yewe ambana na sheke 200,000 ajya mbwira shoferi ndi umuntu ugi waca katagutya tugera mu rugo ngeze mu rugo ndavuga ntangiye gushimira Imana imvanye mu muryango utarigeze utunga imodoka ikamimo imodoka mu mujyi wa Kigali ikama kwa dadoko y'abakire umugore wize mbese ndavuga ni naba mbaye ikiwerewere nge nese namabara imyenda y'urugamba ndavuga ni sinarara mu nzu ngiye gushimira Imana ndamanuka mu butayu mba nikojeje mu giti hejuru njya mu giti hejuru mu bushorishori bwacyo negama ku ishami ndambura amaboko ndagushimiye mwami Yesu numvanya mu muryango wa kwambanza abagabo bategeza batunga imodoka umpaye imodoka mu mujyi wa Kigali numpaye inzu mu mujyi wa Kigali umugore wize kwa data ko yabakire ndayihimbaza kumbi njyewe ntabwo nzi ikipe ndi gukina nayo ndayihimbaza ndavuga ngiye kumva numva umuyaga urahushye muri cya giti umuyaga urahuha ubwo hari ninjoro umuyaga urahuha ndafata ndakomeza umuyaga uvaho haza ikivugirizo kiravugiriza negama ku ishami ry'igiti mfuka amatwi kiravugiriza kimena amatwi ikivugirizo kivaho hahita haza ijwi risuma nk'amazi
iryo jwi rirambwira ngo riravuga ngo ni njye Uwiteka Imana nyiringabo waremye ijoro n'isi. Irambwira ngo fata indirimbo y'ijana na mirongo itanu mu gushimisha umanuke muri icyo giti ujye hasi uyibyine, nugera ku gitero cya nyuma ufate telefoni yawe uhamagara umukobwa wihaye njyewe ntigeze nguha umubwire ko ibyo mwapanze byose bidashoboka. Nakoraga ku ishami ry'igiti nkumva ryarimbutse, ndamanuka njya munsi y'igiti ndabyina mbyina indirimbo. Ngeze ku gitero cya nyuma mfata telefoni ndamuhamagara, nturi maso? Ati ndi maso. Ngiye kubaza ibibazo bitatu. Icya mbere, ntiwemera ko ndi umukozi w'Imana? Arambwira ati ndabyemera. Icya kabiri, wemera ko Imana nyubaha? Ati ndabyemera. Icya gatatu, ese wemera ko Imana iri hejuru y'ibintu byose? Ati ndabyemera. Ntu tuvugana rero, mbera mushiki wanjye nkubere musaza wawe, ibyo twapangaga byose Imana yabyanze. Numva telefoni iramucitse ari kumwegera mu buriri, ku mutima n'abantu ushaka kunwigire nangere agiye kunwigeza mu giti. Urugendo rwanjye nawe rurangirira aho ngaho. Agafaranga mpagara gakupa kwa data ko yabakire ndabarase icyumba se ubwo icyumba ubwo nahise ndeka kukiyobora imodoka ndayirase. Hanyuma rero utubwiye aho wagize Imana ikubuza wa mukobwa wewe wumvaga ari we fiance wawe, Imana ikubwira ko atari mu mugambi wayo. Ntekereza ko nyuma yo kuyimubwira abantu bafite amatsiko yo kumenya umuryango ko babyakiriye, haba mama wiwe haba na papa wiwe babyakiriye gute? Babyakiriye nabi. Urumva mu mama yari mama wiyubashye kandi uzi ubwenge, buriya bise babarizi. Yarantumiye aranyicaza mu rugo arambwira ati mbwire abatari gihe abantu bavangirwa ni gute byagenze. Njyewe muherera hasi kuva naboneye nagire Imana yampa isezerano ry'umugore n'ukuntu umukobwa yampagaze imbere Imana ikavuga ngo nguhe umugore wawe sishaka nkorera umusore, ndabimubwira ndi ndangeza aho ngaho aho Imana yambwiye ngo stop. Arambwira ati rero birumvikana, arambwira ati pe ushobora gushaka hano muri uru rugo ukaba utantagira n'umugisha wenda ukurikiye ibintu ariko ntuhagira umugisha rwa rugo rukazaba nabi. Arambwira ngo ugende ukurikire isezerano wubahe Imana, Imana izakugira neza kandi izakurengera. We numva arabaye nk'ahabyakira ariko umupapa we abyakira nabi kuko urumva yabyakiriye nabi ntiyarakijijwe abyakira nabi kuko ndaseba nyine ndaze ibyo bari basezeranye byose birangira aho naho urugendo rwanjye nabo rurangirira aho ngaho nkomeza ivuga butumwa. Nuko birumvikana ubwo nyuma yo gutandukana nawe birumvikana n'ubuzima bwarahindutse urongera urakena usubira inyuma. Hanyuma ndagira ngo twihuse udusimbutse utugeze noneho aho wahuriye n'umudamu wa nyirizi. Roma natangiye ivuga butumwa ndakomeza ivuga butumwa nk'uko bisanzwe ariko nza guhagarara ahantu hamwe n'indi mwe ivuga butumwa muri Kigali. Ndikubwiriza hari haje abantu abashyitsi batandukanye birumvikana. Hari umuperezida wa korari wayobaga korari runaka mu kundi mudugudu arandindira ambwira ati ndashaka kuza kugutumira muri korari tugasengana muri korari duhana kontagite tujyayo njyayo turasenga. Ariko ndiyo maze kwinjira muri iyo korari niho nasanze wa mukobwa rya yerekwa rya 2023 mpita mbona mubona goko ukuntu byaje nari nicaye ne muri iyo korari maze kugeramo rya yerekwa nagize 2023 ryose ritari garuka mu maso yanjye ryose. Ijwi rirambwira ngo humura amaso mpita nyahumura mpita mbona umukobwa yicaye muri iyo korari amaso ku maso gutyo none biransubira ibi ndavuga ni ibintu ni ibiki. Nicaye aho ngaho kandi ijwi rirambwira ngo igihe cyo kurambagiza kwawe ni iki? Urumva umukobwa nituziranye ntanzi nanjye ndi mwivuga butumwa ntanzi nanjye simuze usibye mwiyerekwa ariko visa fe sinari muze nibaza ukundi burambagiza umukobwa utanzi biranshobera ndarira amarira ashiramo abantu bati haleluya amina bati umukozi w'Imana ari mu mwuka aratubwiriza ameze neza byahe ko ndikorwana nibyo ndwana nabyo aho ngaho ariko ibintu nakoze naravuze ni Imana niba koko ari wowe uvuganye nanjye reka ngerageze ndebe mfata telefone yanjye mfata telefone gatoya nandikamo ndavuga numva ye muko nandikamo wakwandikira umuntu muri tablo ukavuga ati akira soma ndavuga numva ye muko ntabwo nzi nanjye sinkuzi
ariko ndashaka ko nge nawe mu kwa karindwi tuzakora ubukwe kandi ubwo hari mu kwa mbere kwa bibiri na kwa bibiri n'icyenda ubwo urumva aho byari bigeze aho mu masengesho sindanabwiriza gahunda y'amasengesho yakomeje ngewe mita mfata ka gatelefoni nkamunaga ku bibero handitsemo ya magambo arakafata arasoma asomye mbona ararizi arasohoka ajya hanze biranga aragaruka aryama ku mikeka biranga ajya kwicara mu ntebe biranga afata igitenge yitwikira mu mutwe ararira biranga ahita agenda abwira perezida ko arengo perezida ndagushaka hanze na dirija n'uyu mukozi w'Imana Imana zanjye nakore mwereko nsohoka na biranga yanjye nyifata gutya ndasohoka tugeze hanze we fili ya mbere yese afata atya umukobwa amfata gutya arambwira ngo nikwaganuza ko ibinyoma we ngo arebye usanga iwacu ku mudugudu ari abantu bose baza kuvangirirwa ahita yandikira perezida aravuga ngo perezida muri Kigali n'inyuma yayo wabuze umuntu w'Imana urimo impano z'Imana mushyitsi mwiza wadutumirira ku buryo wajya kuzana kakavangirwe arimo ngo akira telefoni yanjye ntiyayishubije yahise ayifata n'amagambo yaseba arimo ngo akira telefoni ye reba ibintu yandikiye perezida reba soma perezida arasoma aramubwira ngo Jean-Pierre Karame twakwibeshyeho tukatuzi kugenzwa no kuvuga ijambo ry'Imana kumbugenzwa no gutereta abakobwa ndasebe imbere ya korali n'imbere y'aba bantu amutiza umurindi wo kuntuka umukobwa arantuka mbishira ipfa ariko ngo umva nkubwire wa gahungu ni ariko ati kurugutura amatwi wumve neza ni cyane ngo ariko mfite umugabo tumaranye imyaka 5 dukundana twarerekanywe mu rusengero yamaze kumfata irembo dufite ubukwe ku itariki 28 z'ukwa gatatu turi mu kwa mbere ubu tuvugana invitation ziri muri mashini ziri gusohoka umbwira akazi na kawe aho uzaburi hose nzagutumira icyo ni gikwasi yarankubise yamwe ngo ikindi iminsi y'umujura ni 40 igiye wahere utuburira abantu b'Imana ngo Imana iravuze uhereye umunsi Imana igutaba igutamareje muri korali yacu pfuka amato gusengere urumva ngewe nahise numva ko yerekanywe mita urumva nahise nikarasa muri karasa bavangirwe ari nkawe wakwishyira hehe mu cyikiciro ndabwaga ni bakoze b'Imana ni mbare mu mpijambo bararimba ndabone nange ngiyewe Jean-Pierre ndiribye nsanga ndaravangiwe nta muntu uzubwenge wakoreye ibintu nk'ibyo nkoze none wa mugane mureke mfukame mu nsengere bati pfukama podoro kwareba njya kumanura amavingo pfukame hasi nenda kushika hasi numva ijwi rivugiye mu matwengera mangwa ni nje uwiteka wavuganye nawe naravuze sinzivuguruza haguruka bitamaguruka navugana umuko po ninesubiyeho ntabwo ngipfukame urinda wamfukamisha wize amashuri angahe kushaka umugore izo warize arambwe ngo ndakwibwije wa gahungu we ngo nunyinjire mu buzima ngo numbwambere mbonye nange numbwambere nkubonye aho ubukane igitutsi buriya kamera yasinzira ntipfa iyi bonye kikangura irazamuka buriya umuntu aremye muri matsiere ya kamera rero kamera irasinzira ntabwo igipfa irazamuka buriya kamera yicwa n'umwuka umwuka yatsikamiye kamera irasinzira ariko ibonye ikikangura izamuka yose akamera yisi muzamukana ahita ava mu gitutsi ahita nuka sinshatse kukivuga arangije ndavugani rero ndavugani mukobwa ni ngewe ndi umukozi w'Imana ariko Imana iramwe ngo uzanshaka ntabwo nzigera ngo ushaka urumva ndasebye imbere akorari ndasebye imbere ya ku perezida wantumiye ndasebye imbere ya dije utarunzi sebye imbere akorari ndi umuntu w'Imana sebye imbere agasuzuguro sebye imbere y'umukobwa mfata bibiliya ndataha mfuka imbere y'igitanda ndarira amarira menshi ndavuga n'Imana uransebeje inera TV inera uri igisubizo inera TV inera mu mpano z'inera TV kwa bana b'abanyarwanda